Welcome to Grade 5, 2 units of 4 bedrooms fully furnished villa for daily, short or long-term stay in Kigali, Rwanda. All our properties are equipped with TVs, refrigerators, ovens, microwaves, gas stoves, and all kitchen utensils. At Grade 5 Villa, your comfort is our priority. Choose well. Stay with us for a like home experience. For booking, contact the numbers on your screen. Ndavuze ngo sohoka none aha. Sohoka. Shiri mwese ndagiye. Ako muhungu bundi ubutese ubufite n'ubwi. Ndavuze ngo fata ibikapu. So kugenda ndagukunda mbabari. Ahanya hehe agakanya mbabari. Gakunda ikisi gakunda imiri gahambere. Toka. Byatangiye ntenda none nteye ibikapu. Wowe uki? Reka mubwize ukuri. Iyo nda nagukubita nkaguhwanya nayo. Umva mubwire umva. Ntunere imbabazi ndakwinginze. Ye baba we ariko ubundi uburanzi jewe. Nta mbabazi namba nyigufiti. Nta n'urukundo namba nyigufiti rwose. Wakerekeje mu birunga. Cyakerekeza mu n'iki cyakugize ngo naragukundaga. Ariko disi mama disi ubu nirebye ubona uri umuntu wa dangerence. Ngaho haguruka umvira wawe. Haguruka. Ndavuze ngo haguruka. Haguruka. Ndaguhwanya nayo. Ntugire ngo ndimo ndakina nawe. Haguruka ndavuze ngo haguruka senye. Haguruka. Haguruka mukobwa. Haguruka. Ndavuze ngo haguruka. Ushaka kunyirika gahitamo. Shiri. Akose. Ubaye ikikundi babuce. Wiki? Ndose nabi. Urose iki? Shiri ndose inzozi mbi. Mwizina ry'Imana. Uzi ko ndose uri kunsura mu nzu ugiye kunyirukana. Hasi Shiri. Uratinya kugarota inzozi nk'izo koko? Mu rugo iwanjye ngewe. Shiri nabibuse kandi nabibona. Urabizi neza. Niwe mugore wanjye ngira mu buzima, sibyo? Sibyo Shiri? Kandi imyaka ine yose ishize tutabona urubyaro. Ntabwo nakwirukana Imana ibikoreye. Imana itugiriye neza igiye kuduha umwana. Ngiye nkatinyuka nkakwirukana koko. Sikora igihe ndota inzozi nkazikabye. Igihe ndota ibintu nkabibona. Oya. Oya. Mbabarira ndakwinginze. Sibyo? Urukundo mukunda icyubahiro nguha. Ntabwo kirimo no kukwirukana. Tuzabana ubuzima bwose. Kana kanyanda kukikanze. Umutima urijimye amarira ntashira ese ubuzima ni iki Mana ndananiwe bangize igitambo
ese ubuzima ni iki shenge mwe shenge mwe shenge mwe shenge mwe shenge humura we kwiheba kuko yakuremye wizera irakuzi shenge nyiri umutima uzira inenge komeza utwaze ugana imbere shenge mwe shenge mwe shenge mwe shenge mwe ndango winji ariko si wa mugari njaka imbavu kandi warundu uziko ndamutuma amazi hariya hepfo uvuye he ariko uhuraga muri tekinike ntaho uja muraruhuka ndaguzi ko aribyo bindezaga imbere hoshi genda ibyo si koko uri murakanda kandi biki ndakanda umva reka nkubwire rero sha ikibazo cihutirwa ikihe kirihutirwa ariko cane utagira ngo none bya bindi bya gakeye umva ngubwire iteka ryose uhoraga undakira ariko noneho aho bigeze urambereza utarumva n'ikibazo mfite se ngambwira ako ndugakunda iby'ubuntu naga ari iby'ubuntu ariko nawe uri kubyumva nyine nyogokuru noneho yasarishije shamare nukuri noneho aho bigeze ntakubesha fasha umbwire niba hari uburyo bwihutirwa umuntu yabonamo umugabo uwo ari we wese noneho ndamwemera Malembe, mulete mwana mukwege tumpe mapembe. Malembe, mulete mwana mukwege tumpe bizozo. Malembe, mulete mwana mukwege tumpe mapembe. Malembe. Vuga. Vuga! Cya gitabo bantumye nakiza. Abakurambere baza kwishima cyane. Uzi gutoranya. Malembe, tumpe mwana mikwege, tumpe makwenge. Malembe, tumpe mwana mikwege, tumpe makenge. Malembe. Ha! Abakurambere, igitambo cyanyu mwakibonye. kuri kujuraseka sha waretse kunseka koko kubizi ko tubanye neza uri inshuti yanje umva ngubwize ukuri uranzekeje uwo ari we wese uzi ko mukecuru none yazindutse arampamagara mu buriri ngo soho kumbwire nibana no butarabona umusheri ahubwo mbwira ushaka unanutse ushaka ubyibushe ushaka umuremure ushaka umugufinya urashaka uw'inzobe nzobanurira ikintu numvaga mu mutima wanje ko nuko nshaka umuntu utubutsemo umuntu munini yego ibindi byose rero ngubwiraga mbereza amafaranga ngwereke njewe marebe umbwire rwose aka kanya ngwereke ukuntu ngiye kuguhindura ikizungerezi ingumi nziza uranampindura mba ngubwire inzobe banzo ngorere hano ariko mbwira ngubwire inzobe ubundi witubana umuntu w'umugabo w'igishongore
ariko mfite makeya ubundi ndagabitse he mva kandi mare ndubizi ko tubanaga neza ndurebeho shandunye sikoroke ngazane ikiganza banza umirize umiriza se kiraguca agakoko ongeraho sengisi niba uri kubwira ngo wenda ndabesha gana umufuka gwaratobotse wowe mbabarira ncabikire ndebe ko ndabona umugabo nukuri ntaho cokoza umva ngo ubwire nibicamo uzanyongera gandi ndakibaza mva ngo rwose ubwize ukuri ngiye kuguhindura ikizungerezi ubundi abagabo batumutwe ibyo we marebe gusa urugero witwa nde witwa nde ibindi Jacob yo duhamagaje yego babyeyi ufite iki kibazo nkuko nari nabibabwiye ubushize dushaka ubutunzi. urashaka ubutunzi? Yego. La richesse mu gifaransa bavuga ngo la richesse. Rukono kundu namuhinduye uyu nguyu uzukundi yasaga yari mubi ngawe akajara asa gutyo none reka mboreke reka njana amazi mu rugo kwa mukecuru noneho ndaza kugaruka none ubingorereho cyangwa nejo ndaza umva ngo ubwire igihe cyose ubonera umwanya ugaruke uzanyongera ahubwo Imana yatuguje njana nayishimira uyingorereho neza ariko ahumu ako shaka wagira ngo ufite agandi kandi ntushobotse ndakurebaga ngakwihorera ibindi Jacob ibindi ajya murashaka ubutunzi. Yego mubyeyi, nshaka ubutunzi bukubye kabiri uko mfite, ikindi kandi ukaburinda mu buryo buhagije ku buryo nta hantu bugomba kujya. Birashoboka cyane, ariko rero ugomba gutandukana n'umugore wawe. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Umugore wanjye ndamukunda cyane, ikindi kandi umugore wanjye atwite umwana kandi n'umwana wanjye w'imfura. Njyewe ndakuruta, maze imyaka ibinjana n'ibinjana mba kuri iyi si, mfite amaso areba kure. Niba waje gusaba ubufasha ugomba gukurikiza ibyo tukubwiye, hatari uko naho umugore ufite azaguteza akaga, azagusubiza inyuma. Amahitamo ni ayawe. Soma kuri aya mazi ashobora kuguha imbaraga yo gufata umwanzuro y'ubuzonzi. Soma. Soma!
niko she Karamenye. wari ukiri hehe wasanze iriba ryimutse cyangwa Ndarindi kuvoma guca hano haruguru nkareba. ndibaza ko umugezi wimutse. Oyagura ca hari hirya rwose. umva nkubwire wa mwana we, tega amatwi wumve neza. urimo uranyumva neza? Ariko sinyogoko harwa na naguhaye iminsi ube wamviriye mu rugo ujye gushaka umugabo. urabona udakuze. Ariko nyogokuzi ko nkiri umwana. umwana ugira umutwe ungana utyo abaho, cyangwa urashaka ko aka gasozi kongera kakatwota? uragira ngo amateka ya nyoko yongere yisubiremo kuri uyu musozi? Ntabwo byabaye byakongera kwisubiramo. She urananiye. Abari iminsi 1, 2, 3 ube wamviriye ahangaha. Ariko se umugabo namukura hehe rwose nyogoko? ube wamviriye aha. Nyogoko wangiriye impuhwe ukama wenda nk'ukwezi. Njyewe umwana w'abazigaba ndakubwiye ngo iminsi niyi. ube wamviriye ahangaha. Wabyumvise? Ntacyo nsubiramwo, ntacyo. Akoze njabone gutumbwira ngo ntumbabaze. Ndagushaka kandi. Ntumbabaze. Ndavuze ngo va hano. Gira vuba. Sohoka. Urabona kana agasuzuguro. Koko agasozi kongere kanyote. Ariko Marita nagorwa mana yanjye. Ariko mana undengere. Sinifuza ko ibyabaye aha hantu byongera bikabaho. Wa mana wumva we, uyu mwana iminsi 3 ntirenge akiraha. Yes, come in. Oh. Alex. Urakomeye. Undi ufite igihunga so kigiye ibibazo n'ibyanye nawe bizura. Donc, mandahira y'umubwira. Umva nyine hari abagore bapfa bandi. Ubu tuvugana bansohoye mu nzu. Kandi nta kindi kintu nakura nta handi hantu mfite ho kujya n'umugore wanjye kunshire igitutu ngo ndare mbonye ahantu tugomba kwimukira rino joro. Uramfashe iki nk'umuvandimwe waje kwera? Ibyo nakubwiraga. Tegeko. Kevin, urumva. Ariko nkawe ubundi uracyakora iki hano? Nkubaze uracyakora iki hano? Reba imvura yakubye ibintu byanjye bigiye kunyagira. Reka rero nkubwire. Imyenda yanjye n'ibintu byanjye byo mu nzu n'ibinyagirirwa hanze. Uyu munsi ninjye nawe ndakwereka icyo ndi bugukorere. Kevin ariko ibiki? Wajyageze ukanuba ko turi mu rugo rw'abandi. Ariko niba byarakunaniye kuntunga ngo umbesheho neza unturisha ahantu heza, wabimbwe nisubirira iwacu kutahankwe hari icyo mpamvu. Wanyu gukora iki kubuzima sigate bigatoki kwera. Wangu iwacu hari icyo mbuze. Uraza kunyanika hano. Umva rero nako wakagabo umugabo ngo umugabo kwameze. Kevin. What? Ako muzakomeza kubura ubuzima. This is between me and my husband. Please stay out of this. Alex. Ndakeka rero bitari buze koro. Urumva. Ese twaje hano kwicara hano? Nicyo cyatuzanye hano twaje kwicara hano. Okay. Alex. Mare. Kongawe koko. Uje murandorera. Bite? Yewe. Ndebera ingwete. Iki? Ndebera ukuntu wambaye. Sindemo rugo kandi ngo urashaka ngo umugabo.
kaninjira mbona nziraga none se hari igihe uziraga ngo uzira iki nde ngaha nawe ndorera ukuntu uba wambaye none sina ibisisi sawa sawa ariko ndi no mu rugo nawe ukwe kuba umuntu w'umusirimu ahubwo yego ko nabitabeje n'umuntu yagomba yanje yigeze hese ariko urashaga wa mukobwa we ariko sinawe uzi ko ibintu byakomeye hanze ngandebera izo ngoyi izi ariko nizo njana kuri bishubu urashaka umugabo ahubwo bigeze wari wambwiye kugiye kubinkoreraho cyakoza Imana iraremaga iki uyu muntu uramuzi uyu muntu uramuzi mbona gusa nanje agamaso agamazuru agamenyo ariko ashara umutekinike byagenze gute umva ngo ubwize ukuri uyu ni njyewe nagiye ndagufata ndaguterateranya ndaguhuza ngugira umuzungu nguhereza imisatsi nta kibazo wareba iriya nzu yo hanze mu gikari ukabwirimo hari ikibazo nta kibazo rwose ubuzima nibaho umugisha nta kibazo wareba murakoze cyane Jacob murakoze pe ikibazo nari mfite nuko nari mpangayikira ibintu byacu byari biri hanze oya none se mwebwe ko muri abantu banjye mwebwe muri abantu banjye nta kibazo rwose sibyo urumva nakishimira kubabona muri hanze oya ntibikabe rwose umuvandimwe ndizera Kevin nawe atuje ubu none Alex ndatuje sura ibintu samahoro ni amahoro okay Alex wari urufunguzo hariya okay hehe turagana ndacahe sohoka ukate hari inyuma uciye ku gipangu hari inyuma bebe sura bro njya kuranga urakoze pe sinzi imba zizo stress nari gusukira pe umva ngo ubwire mbere yo guseka amafaranga ganje ako se habico ngico akinteraga umusonga yasha mabere gimitame ubu ngubu yo ninje umva ngo ubwire urabona gutyo umeze wibonye urabona ukuntu wahindutse icotara ubu nda mugabo n'umwe wakwanga ako se wamugani wakanga umuntu umeze guca ugafata ndi ubwize ukuri ikintu wowe usabwa uragenda wishire ku mbuga nkoranyambaga abantu bose bakubone njyewe sibyo ndabishobora ni wowe uri bubinkorera ahubwo narinzi ko ubu ngubu uri kubinyereka wamaze kunkorera shiraho shenge ikizungereza wishimye njyewe uyu nguyu nanje ndi umuhungu ntaho namuhitaho uyu muntu ari wenje ari njyewe rwose nanje ndi umuhungu ntago namuhitaho umva ngo ubwize ukuri ibintu bisigaye mbigushize mu biganza sinzi ukuntu nagushimira Alex nta byinshi navuga sibyo nta byinshi navuga pe gusa be strong sibyo ibibazo biraza kandi hari abagabo ntabwo bapfa abandi naje mbyizeye nyine ko bibuze kumfasha kandi urakoze ko utanyumviye gusa nicyo ubuvandimwe nyine bivuze urabizi neza ko nta kintu na kimwe nakwima Alex uri inshuti yanjye pe sibyo genda uri umugore wawe nantinze njyewe nyine hano wese biba ariko ni isanzwe kuri Imana ishimwe pe Imana igumugishe kabisa none si umva mari none ko umaze kunyereka ko ndabaye ikizungereza guca igikurikiraho n'ikihe uragora namba ngo ubwize ukuri ariko ndagukundagura bizi umva nyine ngo ubwire waho ibintu ubu ni ngaho byarangiye ikintu gisigaye ngiye kugufata ushire kuri profile nihagira umuntu ugukunda igisigaye ni ukugenda mu gahura ibindi byose bizagenda byikora gace gake ariko zikica ngica ari gitekerezo none sibyo hagoraga kubona umugabo aha byaciyemo ahubwo yego
Okay, nta kibazo nimba watsinze ubwo turaza kuvugana nta kibazo mu kanya. Sawa. Wajya umanukagaho ukuntu uba wirukanka. Numvaga mfite imbaraga nkongereje yashizemo se oya ahubwo niki kiraho ushatse wakinwarira. Okay. Ariko uretse gatoya ubundi icara hano mbanze mubwire hari ikintu numva nshaka kukubwira. Ni amahoro cyane. Okay. Okay. Ntacyo. Gitwara ikirahure. Se sheri bumeze neza? Bimeze neza nta kibazo. Kutambwira. Oya, ndaza kumubwira neza ubundi hari ikibazo. Ndaza kumubwira. Ahubwo nta kibazo twarizo. Gitwaye nta kibazo. Ariko rero sheri reka nkubwire. Nawe rwose wakabije gutinda kuri mashini. Uraswihera akazi kaba kaguheranye. Ufashe umwanya ukaruhuka. Mbese sheri, urabona nakoze nakora iki? Umwana wacu yazaba hate. Amafaranga dufite ntabwo umwana wacu yazaba ari umutunga rwose. Ariko biva mu gukora. Nise wafashe pause ukajya kuruhuka. Reba ukuntu wowe wabyotse imisatsi nta gusokoza ntaki. Sheri ni iminota mike ndayitanze. Sibyo? Ngutegereze. 2 minutes. Sawa. Ndayitanze. Sibyo? Ngaho numushyira ubwo uri mukora n'ibibazo. Kunama ni sababu. Sababu ntabizi se byo wamaze. Sawa sheri. Sawa. Ndagukunda. Aba bagutuma mu kazi. Ndaje. Simulati biri se twamubwiye. Ibintu wambwiye nabitekerejeho. Fata igihe kinini cyo kubitekereza. Gusa nshatse kubishyira mu bikorwa birananira. Ntabwo ndi gutekereza uburyo natandukana n'umugore. Umugore tumaranye imyaka 5. Imyaka ine yose twayimaze twarabuze urubyaro. None umugore wanjye aratwite kandi inda ye ni nkuru. Uva mu byiriro wa mugabo we. Ibyo wabyiwe byose ntanga ari ibyo wabikubwiye. N'abakurambere babikubwiye. Kandi niba ushaka kugira ubutunzi ugomba gukurikiza ibyo abakurambere bakubwiye. Hatari uko nguko biragoye cyane. Jewe bamvugiramo ariko ntago ari icyo utanga amategeko. Ibintu ni bibiri. Urahitamo kugumana n'umugore wawe cyangwa se utandukane nawe ama utunganirwe. Ibyo uzashaka byose bizakorohera ariko utarakurikiza amategeko biragoye cyane. Now niba utabishaka umwanzuro ni uwawe. Ushobora guhaguruka ukagenda. Kwanze maweze na kwenze maweze. Nakora buri kimwe cyose ariko nkabona ubutunzi. Bibindi ibintu byawe byose biranditse biri ku murongo.
imigisha yawe yose irahari, ariko ni wowe ugomba guhitamo. Ndaza kuguha umuti uri bugufashe ku mugore wawe. Icyo uzamubwira cyose azajya acemera. Urakoze mubyeyi. Sibyo? Ibisigaye reka tubarekere abakurambere baraza gukora umuti. Reka tubahamagare. Ndahamagaye abakurambere. Wa musore wanyu yagarutse nanone, yiteguye gukurikiza ibyo byose mwamusabye, yemera agatandukana n'umugore we. Rubanda, tu peux lui dire, il n'y a pas de problème. Même en Kinyarwanda, il n'y a pas de problème. Même en français, il n'y a pas de problème. C'est à vous de choisir. Nos ancêtres! Nos ancêtres! Nos ancêtres! Twakumvise twaje. Abana ibindi wacu ntitwamureka. Twamutoranyije ku gasozi ka Banzu yame. Nuko yashakanye n'umugore w'inyatsi. Naho murazatorongezwa. Agendana n'ubwubatsi bwe. Azabona umugore umukwiye. Mu misozi itari imisozi. Bibindi we. Umva nyamireza sha. Azamubwirwa nubwo ari isugi. Umwana w'isugi utarasuhaganye. Utarashwanitse niwe mutima w'urugo. Niko kwihesha bibi. Urabyumva bibi. Turangiza umugore w'inyatsi sha. Ubona ubutunzi wishimira. Ubona ubutunzi ushaka. Ubona ubutunzi burambye. Ubona utunga utunganirwa. Ikindi bibindi. Uwo mwana akaba muzira nkoni. Uzamurinda amarira yo ku matama. Azaguha ubutunzi butuje. Genda utunga utunganirwe sha. Alex, bonjour. Nari ndi hano imbere kuri salo, wangeraho gatoya tukavugana se. Ngwino tuvugane nta kibazo. Sawa. Alex. Ça va? Ça va. Non, c'est rien. Ah, ça? Inzu nta kibazo ariko. Nta kintu nagushinja rwose. Nizere neza ko mwisanzuye nta kibazo. Oya. Turisanzuye no gutangira gutekereza uburyo bwo kwiyishyura. Kwishyura byo ntabwo ari ngombwa rwose. Ntabwo ari ngombwa cyane kuri inshuti yanjye. Kumva kugwanaho kuba ni iby'agaciro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ikindi kandi reka buriya kubana n'umugore ni ukwitwararika. Ariko nawe ujye unyuzamo byibura umugore ntakagusuzugure. Umugabo. Ubundi njye nize ko imibanire y'urugo imwe yazamutse undi aramanuka kugira ngo mwubake urugo. Ko mwese muzamutse mubyara igisasu nyine ugasanga.
ibyo ndabyumva, reka tubyiyorere. Alex, ngiye gutandukana na Beata. Tugiye gutandukana. Tandukana se divorce akajya uko nawe ukajya ukwawe gutandukana we. Ntabwo nabona ukuntu bigusobanurira, ariko uyu munsi none condition ndimo. Ntabwo ugomba kubana n'umugore wacu. Bivuze ko tugiye gutandukana, agomba kuvana akajya iwawe. Nasi nayo ntabwo igicanga, ntabwo ari fair pe. Ufite amafaranga, ufite amamodoka, ufite amazu, tumva ko urugo rwawe rugomba kukunanira. Ruzananire nta kintu ufite, nawe ufite ubutunzi bukunanire koko. Alex, rero buriya hari ikintu utajya umenya, sibyo? Kugira ngo umuntu atunge amafaranga abe mu buzima bwiza, hari kondisiyo runaka acamo. Kondisiyo ndimo rero ubu nonanga Jacob, kondisiyo urimo ituma utandukana n'umugore wawe, utabuze icyo umuha, utabuze aho mutuza, utabuze ibyo mwambika n'ibyo mugaburira, ni kondisiyo nyabaki. Buriya reka mubwire Alex, uzagera umenye ko kugira ngo umuntu akire atunga amafaranga menshi, hari ibintu agomba gutanga cyangwa se akarekura. Nese nimba nibeze aya mafaranga ubundi tuba turi gushaka, tuba turi kuyashaka kugira ngo tumarire. Nimba turi kwikora kugira ngo tuyahiga kugira ngo dutunge imiryango yacu, sibyo n'abazadukomokaho. Nimba wowe ubifite ukaba unatunze n'ayo mafaranga make ufite ifatizo ry'ubuzima, iki gutuma ngo bakora mu rya. Wigeze gutunga amafaranga, ubuzima urimo ntabwo nanjye nakongera kubusubiramo. Alex, nigeze gukena, inzara irandya, ibibazo birandenga, numva ubuzima bw'isi ndabuhaza. Kubw'amahirwe amafaranga karaboneka, ariko uyu munsi ngomba kubisigasira kugira ngo birute n'ahangaha. Ahubwo icyo nari nguhamagariye ndagira ngo mbwire, mba none imisozi itari imisozi bisobanuye iki? Imisozi itari imisozi, umugani ze ko umugore bwa mbere mwumvira. Umugani ni igisakuzo, ni igendere. Mbona weza nk'umuntu ushaka kumbwira ikintu. Ahubwo mba numva nakomeza nkakureba gusa. Niko. Mba numva nakomeza nkakureba gusa. Hari ikibazo se Shenge, ugomba kundeba ndi wawe. Ubu ngubu nibwo numva ndi kugukunda. Urabaza ngo mbere ntabwo wankundaga. Oya, naragukundaga, ariko ubwo noneho nagukunze birushije. Nanjye ndagukunda. Akuze umuntu kubyarira umwana. Niko. Umwana uzi ukuntu mubonye naramushakaga cyane. Ibi rero bizatuma nanjye ngukunda iteka ryose. Nibyo. Hari akaririmbo nkunda kavuga, igiye kundirimbira. Ntabwo nzi kuririmba ariko ndagerageza. Karavuga ngo cyo ngwino mwana nkunda, cyo ngwino muganirire, mubwire ukuntu baruta, nibashaka bababare. Uraba ndirimbira, ntabwo yize wambeshye. Urabaruta, ubarusha inzobe inyoye, ubarusha inseko iseretse. Urabaruta. Komeza nsinzire. Byatangiye uri kundirimbira, none niwe utwawe. Ntabwo Shenge wambeshye. Okay. Ndishimye byonyine kuba iyo tugiye kuryama tukaganira gutya, mba numva nishimye cyane. Nanjye mba numva nishimye. Niyo mpamvu rero ufitiye agasiripurize. Surprise? Ufitiye agasiripurize rwose nshaka kuguha, ubwo sinzira. Sinzira nkaguhe. Shenge. Shenge, ariko mfite amatsiko. Oya, ntugire ikibazo. Kuko uko bize
njya nkutegurira surprise mbi. N'abantu buriye Noneho- bari shane tugiye kunyambika yindi. Uretse kari mu ishashi karafunze kari original. Ni Shanete. Oya tuza. Ni amaherena. Ntabwo ari amaherena. Iki kiza mu isashi se. N'utuntu twiza yewe. We komeza usinzire gusa. Shanda sinzira ko mfite amatsiko ko singira utumbwiye ntanguke. Tamuaika! Epa! Ndakuvumye wa mugore we. Wakubona ubwiza gusa. Naho ubundi n'inyatsi yigendera. Umugore utera umwako. Ndakohereye. Uzajyane n'iyo myako yawe. Ujyane n'iyo mikoshi yawe. Ujyane n'iyo mikasiro yawe. Ujyane n'urubyaro rwawe. Ndakwirukanye mu muryango wanjye wose. Ndakwirukanye. Ndakwirukanye. Tamuaika! Umutima urijimye, amarira ntashira, ese ubuzima ni iki? Bana ndananiwe, bangize igitambo, ese ubuzima ni iki?